basubije abanyarwanda abanyarwandakazi bifuriza amahoro y'Imana mukomere cyane aho muri hose ku isi Imana y'amahoro ibane namwe n'ibyo murimo byose ibitunganye ariko Imana nayo tugiye kuzayigera mu rubanza tuyibaza impamvu itaduha igihugu cyiza ikomeza kurebera abicanyi n'abajura bangiza sosiyete nyarwanda aho mu Rwanda bashuje nimwe mpera aho buri gihe mbifuriza amahoro y'Imana babwira ni mukomere cyane mukomere mufunge pinyo mukomeze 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 kubifunga ne asigaye utere imbere babwira nti nongera mbibutsa ko inkotanyi ntayo kuwanyu urimo ntayo gosenge urimo ntayo koro urimo ntaso wanyu urimo ntayo kurimo ntaso urimo ntaso gokuru urimo ntayo korome wanyirarume wanyokorome wanyirarume wanyokuwanyu umubyara wawe uri mu nkotanyi ufite ipeti rikomeye cyane urimo wafata ibyemezo uri muri perezidanse cyangwa se uri muri minisiteri zifata ibyemezo ibyo ngibyo niba utabyumva cyangwa se niba bitakurimo neza umenye ko nta kigenda cyawe uzapfa nabi rubyiruka narababwiye nti mumenye ko izo zimwubaka zitaruta umudugudu wa Rujugiro ntabwo ziruta hoteli ya Rwigara ntabwo ziruta ibikorwa bya kwa mirimo ntabwo biruta majyambere silas barabakirwe agatwumva kwa majyambere ntabwo byaruta amakuza kwa babandi bose bari bakiri n'abandi harya ba Rujugiro ba Kabuga abandi bose mubanze mushaka igihugu muzubaka nyuma mubanze mushaka igihugu muzakina filime nyuma mubanze mushaka igihugu muzakina ikomedi nyuma mubanze mushaka igihugu muzarongura nyuma mubanze mushaka igihugu muzakora utuntu muzahinga nyuma mubanze mushaka igihugu muziga nyuma mubanze mushaka igihugu muzabyara nyuma yaho kuko urabyarira abo kuzajya abo inkotanyi zatanga ngo babigireho kubaga kwica kuroga byose u Rwanda rwaragurishijwe mushaka muri mu rugaruza sino murakorera ubusa kizi ariko muri bambara ubukeye mwese niba mwarabaye bambara ubukeye cyangwa se banza abandora babucya bwitwa ejo niba ariko mwitwa ubwo ibyo ni akazi kanyu na mudashaka iterambere rirambye mudashaka kuzaba muri mu gihugu cy'u Rwanda cyiza mu myaka 20 iri imbere cyangwa 10 cyangwa 5 mukomeze mu Rwanda no gushaka amafaranga kuko amafaranga ntabwo muzayabona icyo nabizeza ko nuko mutazayagwiza ntabwo muzayagwiza nta nubwo muzayabona nta nubwo niyo mwayabona inkotanyi zizayarya kubera ko zo ntizihinga narababwiye kuva kera ntizihinga ntizubaka ntizikora akazi zirya zicanye kandi niko babaye kuva kera ku ngoma ya cyami umwami yicaraga hariya n'abatutsi bakomeye ibwami ntibakoraga baricaraga ibisumizi n'ibiki byose n'abahutu n'abatwa n'abaki bose bagahinga bakabazanira haba hagize utagemuye ibwami agakubitwa cyangwa se akanyagwa cyangwa se bakamukubitira umugore cyangwa se bakamutwarira umugore cyangwa se bakamutwarira ibintu byose agasigara arimba igenda gusimoka imukira mu muhanda akajya guheka umwami bakajya guheka babatware babonye umutwa barabahekaga n'abamukambye bagahekwa hanyuma rero abandi bakirirwa abandi bakirirwa bagoka hanyuma rero abandi bakarya niko bimeze ndabasuhuza rero cyane mbasuhuza mbabwira nti mukomere cyane kandi abari muri Afurika ejo bundi ntabwo mbabwira nti mwimenye kwirirwa mwicaye muvuga ngo hari abantu ngo bazabivuburaye ngo bakaza kubakorera ibintu
ngo bazaza kubacyura ngo bazaza kubabahuza nta mugabo bahora undi nta mugabo cyurundi mugabo arirwanirira akicyura akitahisha agashaka igihugu cye n'uno rero mwakigeramo mukareba uburyo mwiyoruganiza mukareba uburyo mukihura neza no kwicara hasi ngo yicaye iburayi ngo naho Imana nkaza kubahuza ngo cyure nawe ntiyicyuye nawe ntiyicyuye igihugu yagisohotse bakireba nawe ntabwo yicyuye ntabwo umuntu wicyuye utiyicyuye azaza kugucyura wowe wowe rwariho nabwiye nti ejo ntoze mbwaza ari abantu kuri groupe mbabwira nti mwiyoruganize niba mwishakiye mu mabariteri muri Afurika niba muba mu nkambi muri Tanzania muba mu nkambi muri Kenya muba mu nkambi muri Malawi buri nkambi ishakiye abariteri bakomeye cyane ariko mwirinde ubusambo wenda nini y'abahutu mwirinde ubusambo kuko niba hari n'ushatse kubafasha afite uwo agomba gusanga ntimukajye murwanira ibiryo niba babahaye ibigori mu bisaranganye neza bungage cyangwa se abakecuru n'abasaza mu barengerezo ho agasukari gakiya niba kuko nibo bakeneye kurya hamwe n'abana abasore mujye gushaka ibiryo buri nahoze mbabwira nti iruhande rwa buri nkambi hari ibyo kurya Imana yahashyize ikibazo n'uko agerwa mu nipfa guza ngo nimwarya injereri ngo nimwarya inkoko zo zibiki ngo nimwarya inteja ngo nimwarya imigozi y'ibijumba ngo nimwarya ibiki n'ibiki ngo nimwarya ibijumba ngo keretse ngo mubonye ngo umuceri ngo nimwarya ibijumba ngo keretse ngo mubonye ngo saladine ngo saladine ngo zivuye ngo hasi ariko muzi ko muzi ibintu bashyira muri saladine kugira ngo bacuruze abashinwa muzi ibintu bashyiramo hari uwigeze kurya saladine azamukamo agatoki k'umwana rwose ibintu byabaye ntabwo ari ibintu mpimbi cyangwa akazamuramo inu ry'umuntu akarya saridine agiye ntabwo ushobora kuyirya rwose sishobora kuyirya umva bya bintu byo mu bukombe by'abazungu sishobora kubirya kuko nta ibintu bashyiramo ibintu basya igihe cyose kugira ngo babone saridine zikwiriye ku isi yose ntago baba babonye amafi ntago bashobora kubona amafi akwiriye ku isi yose bashyiramo gafi kamwe ubundi bagasya n'intoki z'abantu n'amatwi yabo bagasya imetwi y'ingurube n'ibinono bagasya injereri n'ibishorobwa bagasya ibintu byose bakakubeshya ngo ni amafi niba ari ibintu by'inkoko bafata inkoko akanuza k'inkoko wenda agasosi k'inkoko agahumuro kayo ubundi bagasika inyanya barangiza bagashyiramo n'ibinono bagashyiramo n'impu z'imbwa bagashyiramo n'amatwi y'imbwa bagashyiramo n'iki byose ubundi bakohereza muri Afurika bati abakire bakarya ngo bariye neza ngo bariye saridine niko bimeze kandi ibyo nibyo mvuga niko bimeze uyu munsi rero murabona ko tuganira ku buraya muri hanze ngo muri opozisiyo ndavuga uburaya muri politiki buraya muri politiki nibwo nshaka kuvuga abantu bigize utuntu tw'uturaya tugera dutandara ahantu hose turindagira barangiza ngo bari muri politiki hari igihe ndicara nkibaza ariko bariya abantu baba batekereza ibiki nibi bakirirwa bazenguruka ahantu hose ahageze muri hari indaya ya mbere nateganyije kubageraho kubagezaho ni indaya yitwa Noble Marara niyo mpamvu nafashe amayinite ngo mbereke ngo nambare nk'uko nawe yabigenza ntashobora kujya muri nubwo mudatinya umuntu wambara fibe mu nzu mudatinya umuntu uhora muri fime afite ikintu ahisha muri ariya ku maso ye buriya wasanga amaso ye yarabaye nk'ay'uruvu ruhaze ubuvunderi akaba adashobora kuyerekana muri izo mu byagaragara Marara rero yatangiye afite radiyo yitwa inyenyeri niba ari ya Christina Karenzi barahitinga we Marara barashwanye bamaze gushwana Marara yabaye no muri ANC arangije ajya muri RRM murabyibuka ashwana na Nsengiyumva Sylvestre n'abandi bose Marara avamo aburiho avugira ararindagira ata umutwe akajya kuri Facebook akajya bakaba hose arindagira arangije asha njye ndabwiye ko nanjye yaje kujaha ngo tujye dukora ibiganiro ndabwira ni gasopa
umurucha iri wakari kwa Kagame icha bana sinshobora kuvuga na sinza kuzana kuzana ndongana kuri sheria ndabwa kadira takwa namute namubere munyinduga nambwiye tuzo kuvugana nimugoroba tuzo namubeshye Dawo gende nacyo ngo turaza kuvuga ari mugoroba nyine ngo ngiye bari banyibasiye we cyane ngo bagiranga nyine ngaze buso cyizwi ndashaka gusobanura hari cyizwi ndashobanura abango rwaza kututuka bose akabisobanura neza ndamubeshya ni buretse ni mugoroba turanda tuzokora ikiganiro ndigeze ni mugoroba ndamubeshya ngo ngiye ku kazi arabona njye mbeshya ngo ndi ku kazi kandi ndariho kugira ngo nabita bajya barabavugisha kusimbi bibanga nabeshya ndi ku kazi ariko ngo ndabwira ngo nabita kare kubeshya buri kubeshya kubeshya bibi ni bigirira umuntu nabi urumva ngiye se nabeshya rwose kukubeshya wenda ngo kubeshya wenda ngo nkakubeshya wenda nkakwiba nk'amafaranga kibazo nkakubeshya ibintu nazakora nkakubeshya ngo nzajya kwiyamamaza mu Rwanda singeyo ku mafaranga yawe nkayarya rero ni numva rero cyane ngo naho Imana akora ariko kukubwira nti ewan ndi ku kazi ntabwo nabasha kukwitaba ngo mbakubeshyera ntacyo bigutwara ntacyuba nange ntacyo mba we ntabwo guhamagara nyuma cyangwa nzaguhamagara ejo ariko hari igihe mba ni nk'utuntu mfite nk'utuntu ndi gukora twihutirwa wahamagara ugahamagara sinitabe nahita nkubwira nti ewan ndi ku kazi buretse ndi guhamagara ndangije niko rero utuntu twari nk'aturakira nange ntaguhamagara ubwo mba nkubeshye koko ibyo byose ari bibi ubwo rero mbarara araraya we araraya ndamwangira arangije ahise ajya kwa Rosemary kobwa nyirakobwa nshobora mutenga bamwe mamwita ngo nyirakecuru kagakobwa kabashye umuntu agatutsi kazi kandi aragahutu kazi ko kagashuru kazi ko mu rushiru ndagashuruje ngenda ndakambwiye ko kantere impuhwe rwose ibintu bagakoresha hari ndeba nkavuganira victime rwose bizi ntambara kwari benshi cyane akana kikubitikiwe umunsi umwe kabaye gatutsi kazi ubundi kati data yahisha abatutsi ati rwose ndamushimira ubundi kati mfite abana ndera ubundi ati narize ati kera twiga ati ngiye narize ngeze ni burayi ndiga ndaminuza ati ntabwo twize cyane ati ntabwo tuzi politike cyane ubwo rero yarabubaye na marara we barayitinga we ndoreje na fuko nyine barashwanye numva barashwana marara abura uko bigenze hari abantu nabo buriya baba bashaka kugaragara igihe cyose buriya marara ntabwo yashobora kubaho atavuga urumogi ntiyarukira azaba mfite nase ntiyazikira buriya kugira ngo atumure itabi avuga ati reka njye amasaha abiri ariko ari byiza yashatse umuti akavuga ati amasaha abiri ndiba ndi mu kiganiro niba ntabwo ndi bukenere kutumuraho akajyamo biramufasha buriya kuko ntabwo yaritumurira ari muri zoomu kamera noneho rero abamo barawubana ahageze barashwana barangije none bageze kwa Louise wacu Louise wacu nawe ndamukemanga niba atanyitukira yamborotse cyangwa twari tububanye nawe ariko uburyo noneho ntabwo agifite yashoye yagize televiziyo uwo ni uwa mbere uwa kabiri ni munyabagisha Francois kariya gasaza kagiye mu Rwanda katangiye ngo kandike ibitabo bidasomeka karangije kajya mu Rwanda ngo agiye kuri Perezida Kagame ngo ngazane iby'ubumwe n'ubwiyunge ageze bamutega uturaya bamaze kumutega uturaya baramukubita inkonji umutsi ujyana mu bwonko barawuca ujyana ibitekerezo bizima mu bwonko no gutekereza neza barawuca sinzi niba ari ahangaha barawuciye nabyivugiye ko bamukubise inkonji agahanga kakabyimba barangije bamutegeka kuza hanze gucanga polisiyo muri munyabagisha yari umuntu abantu biri igitarama b'inyabikenge bemeraga ariko ubu ngubu kabaye akantu k'akaraya kirirwa kazenguruka ahantu hose gatandaraje gatanyuka rose kaya katandaraje kare
rero ako nakandi nakandi gatandaraje akavuga ibintu we kwari yakose muri mahana wa mahana y'irwanda watabaye uri ya musaza akiruhukira akayayicara wenda kicara n'umukecuru kumukecuru yamubabariye akamuhimba bazi yangiza kicarira hariya akabonye wasaga baratandukanye nta wamenya utandukana nawe ntawe nateribuye urumva akicara hariya akaba umusaza utuje nikirigo gaciri nkonda ahantu hose aravuga ngo ibyo muri 60 na kangahe ibyo muri 70 n'ikindi nibyo akakarinda yirawe bakare ariko se bana kuko batabaye abasaza b'i Rwanda batabaye abasaza b'i Rwanda bagatuza basuka bacyuri bakayigira bakajya kugwa aho bakomoka kareba abasaza amaherezo yabo naya abazimana nkayitonganya bukangiriraho ntonganya imana nkayibwira n'imana kuko cyawe n'ibiti watabaye abasaza kweli wa basi wakuyeho zumu bakajya babura aho bajya aho bicara baza kuko cyakora babonye amasaziro amasaziro meza yari yamaze amasaha atatu muri zumu agenda ubwo ababonye ikimoka ipa akaryama agasinzira none se wambuka ntibyagenda gute ubwo rero uwo ni uwundi utanze babwira undi uwo umukuru muri bo rero bamuzi Nahimana Thomas nakaraya muri politike n'ibindi byose no mafaranga no mu bagore byose kanimo ariko kamaye kuko azanyica ngo meze 20 ariko yarashize nategereje ko yaza kugica ndaheba cyangwa se narapfu cyangwa se wenda yaranyishe ngo ntari ntari muzima amazi 28 umuntu ari ashobora kwitana ashira ariko mani 28 ashobora kuba yari yapfuye cyangwa yari ibibazo iyo ko yigishashwe itera mu gikeya rya hanyuma rere bamuri bandi komanya wowe ngo we murabizi nyine kurarya ashinga amashyaka yashinze amagoverinoma abantu bakamushyikaho kubera gutandaraza aha gutandaraza hariya kutamenya icyo afata kutamenya icyo areka kutamenya aho ahava naho ajya ibyo avuga icyo ashaka n'amafaranga gusa nta politiki uwo ni uwundi utanze ababwira abandi abantu rero akiri nshaka kuvuga ntabwo ndi butinde uyu munsi ni abantu birirwa bavuga ngo abanyapolitike b'abanyarwanda ngo opozisiyo nagira ngo mbabwire ko ubutaha tuzabikora ikiganiro kirambuye nta munyapolitike w'umunyarwanda ubaho abanyapolitike baheruka ku gihe cya Kayibanda abaparime utuntu b'abanyapolitike bonyine babaye mu Rwanda rw'Imana y'i Rwanda abanyapolitike na politike biheruka ku ngoma ya Kayibanda kuva muri 1969 kugeza muri 2023 niho honyine habaye abanyapolitike bakora politike neza bagakora amashyaka bakayatunganya ishyaka rigakora ishyaka rikagira sekretariya ishyaka rikagira abayobozi ishyaka rikagira umurongo ngererwaho nyawo nyuma yaho hazi cyangwa ibyabarezi ngo ni MNT cyakiri unari gishyashya murabizi nta politike yabagamo yari imbunda yayoboraga nta matora yahabaga nta shyaka ibyari ibintu by'ibitumbi bitumbaraye muri ngo za muvoma ngo za byabona bantine ngo n'ibiki byose byari tuye amaso byose byazaga kurindagira muri kurindagiza abanyarwanda bakirirwa bakomera animasiyo abaturage bakirirwa bakomera animasiyo ngo n'umuganda akaba ari cyo bahoramo gusa nta kindi amasaha abanyarwanda bakoresheje babyinira Habyarimana muri za animasiyo ni menshi cyane yagombye kuba yazamuye u Rwanda rukagera kure y'uruterwa inkingi ariko urubyiruko rwakoraga iki rwirirwaga muri za animasiyo rubyina urubyiruko nk'aho rwagiye kwiteza imbere ngo ruhinge rukore ibintu rukirwa muri animasiyo rubyina ariko uzi kugira ngo abantu babyine muri animasiyo hakaba mu rushanwa yo kubyinira perezida yakubyinira perezida umwe rukumbi amarushanwa akaba amarushanwa y'ubuhinzi n'ubworozi
guhamarushanwa wenda yo kuzana kujyana ibintu biteza igihugu imbere hakaba amarushanwa yo kubyinira perezida ndabyibuka rwose ikigo cyacu bakuza bakabahemba iki ibendera gitambaro kimwe gusa cy'ibendera n'ibintu bari n'udufaranga ntibabahemba n'ibintu bahintebe abana bicaraho ntibabahe amakayi ntibabahe ibikoresho by'ishuri wenda ngo babahe nk'ingorofani zo kujya batunda wenda itaka bagiye batunganya amashuri ntibabahe ibitiyo wenda ngo kujya bakora amashuri batunganya ntibabahe nibura udukoresho twitwa nk'imetero cyangwa amarati cyangwa se kwiyemezwa muti mwene utu ye ntibabahe abana mwene utu ufite rirati ariko twishanura rirati Nicole. Reba ni missing shark. Nani ara yuzi renda yoyi. Baga bahemba idarapo rishasha. Ngirindi jigo ya rishasha. Ako mjamu, ako wanyerguan. Mujamu teke la kike chini. Urubyiruko kwa rukabyina bakaba niba ndi babahe niba n'agapira baro yo gukina abana ngo bajye bayikiniraho nibabahe nibura ngo babahembe wenda bavuga bati abana wenda babyinye gusaba reka babahembe wenda nk'iniforme wenda yo kujya bambara kugira ngo n'abandi bagire ishyari nabo bajye babyina wenda niba ibyo byari bigezweho mujya mutekereza iki kintu mujya mutekereza kugira ngo abana babyine kandi iyo igihe cy'amashanga cyageraga nko kwa gatanu nyakanga zegereje cyangwa se zegereje ukwezi imbere amasomo yarahagararaga biriya rero bajya barega inkotanyi ngo zimaze ngo mu gihe cy'icyunamo ngo zifunga amashuri ndagira ngo mbabwire ko abana mutari muhari mutabizi iyi tariki ya gatanu nyakanga yegerezaga nko kuva mu matariki ya isoko kizima nko kuva mu matariki ya mu kwa gatandatu hagati cyangwa kwa gatandatu kose buri mugoroba twagomba kujya muri animasiyo abana waba uzi kubyina rero cyangwa uri intyoza ubwo ni ukuvuga ko waba ugowe ugomba kujya kubyina buri munsi buri mugoroba we kubitwa wabyina nawe ugakubitwa waririmba ugakubitwa twatwiga indirimbo narinjyaga mu baririmbyi ntabwo batumaga mbyina ngo ntabwo nari muremure cyane ngo ntabwo nari umukobwa ngo ugaragara neza cyane nari akantu kagufiye kuri utwe gusa ariko nkagenda nkaririmba ni nyiramuririmba ririmba yeee ha maze ndamusaba samumwe maze ndamunye maze mwiha rero maze abitwaga ba alexandre bakavuza imiduri we ngo dore agasiga nsira we nyirabagande bamugarura hagaruka ureba urukerereza niba utarebye urukerereza musaza wawe arafungwa zero dore agasiga perezida fondateri wa muvoma revolisiyoneri harangira abanyarwanda dutange umuganda duhinge kijyambere we narambe habyari ntosho narambe mu rwanda we navugaga habyari ntosho mu mutima wanjye ntabwo navugaga habyari imana ntabwo namukundaga kuko wacu muri saro hari hamanitse intuza ya kayibanda ifoto ye kandi kuva navuka bari bambwiye ko ari bari rero bamwishe hagira imana ishe kayibanda nayo mbizi neza tukaririmba we urubyiruko mwe ye iyo bavuze umuganda mwumve iki gushyira hamwe twese imbaraga natwe abanyarwanda tukazamura igihugu cyatubyaye mu mahoro bamwe ba militante n'aba militare banyarwanda banyarwandakazi urubyiruko turaje gusengera mu mama abana batoya abasore n'inkumi tubakesha amajwi
Lord away. Hey, tukajina urubyiruko rukajina bwo komine murama papa yabaraga papa yanyine yego intambara yange nababwiye ko yabaye bruje yo gukora kugira ngo nuko atunga abana biko kugira ko yarafite benshi ntakadere urubyiruko komine murama abantu bo muri murama murabizi ndabashuje mwese ndabashuje abanzi papa batamuse batabaza ndere komine murama muri football hagira unyomoza ko itabaga ya mbere muri futuboro ntabwo nabyo urubyiruko rwo muri murama rw'abagore rwa mbere komine murama papa yarayizamuye mu rubyiruko mu iterambere no mu mikino na siporo arayitumba kira yive hejuru animasiyo ya komine murama yari iya mbere papa yarazi kubyina yarazi kuririmba yarazi guhimba itabaga ndereya yarabizi byose ntakina yari muri titarenti Muruti, niko tuvuga mu kidano. Muruti talento. Yarazi kuririmba indirimbo yazihimbaga zose za Habyarimana ikinani. Akanazibyinisha abana arababwiye ngo abana bigiraga nabi yera bafungaga. Uwo ni mutabazi. Cyane kipfujije ubusa cyaza kujya gukina umupira cyitwaje cyabaye I'm going to go to the house. Asingize isuka yageraho nyine kubera nyine kubera ko yarabayeho n'imbunda agashyiramo Habyarimana indirimbo yari n'imbaraga Habyarimana ntabwo nzibuka neza yayimuhimbiraga ariko yakundaga kugira kwishyiramo nk'indirimbo isuka yatsinze yanzara niharambe isuka yaruzaga yurani harambe kaye yego wehe none asa abagore bo muri murama bari bazi I was like, I'm going to go to the house. Hago ari kuramba n'ubundi papa ntago yari kuzaramba kubera ko yari yabonye ibintu byinshi cyane kandi yabona ibyo inkotanyi zikora ibinda bireba n'ubundi ntago yari gutera kabiri iyo inkotanyi zica abana reba kuriya ntago yari kubishobora bari kujya banamufunga kuko ntago yari kwemera ko akarengane kabaho bingana kuriya nuko ameze ubwo rero ikinani barakakibyinira iyo data we urubyiruko ngo rugiye mu muganda we bakirwa bose amasuka papa rero akabahinda mu bude kubita muhinge muragahingira inyoni tu mwana kwirwa mwaza basuka abicucu mwe urabona urugano ruzatera imbere gute akamata ikimara akabihura gute reka rero njya rwanda mbifuriza amahoro meza mbe na weekend nziza mbabwira nti nta munyapolitike umva abona ko hari abanyapolitike bahari hari abanyapolitike b'abanyarwanda bari kuri iyi si azaza tubiganireho tudisketeho nuko umuntinya ngo ntabakorana ibiganiro nanjye ngo nababembye ngo ndarwaye ibembe ariko ndwaye ibembe he ngo ndarwaye ibembe ngo ntabavugana nanjye ngo kwa mugore utukana ngo ntabwo twakorana ibiganiro nawe ngo ntazagira imbona kuri sheni ye ngo ntazagira imbona mvugana mu kanyiko ngo nuko mu kanyiko ngo ntatukana ngo ntabwo utukana ngo ntabwo utukana warwara nti ntari hamufashe ituka ukawurwarira njyewe narababwiye ko ariyo ntwaro yanjye ya mbere ikomeye ntugomba gukorera nk'ubiti ntagirire ramwe ntabitagira bari kumwe nta yindi ntwaro ngira sinzi kurasa cyangwa mfite intwaro ebyiri gusa kwandika no gutukana
umugine bugita udasha utashaka ibyo agende kwete manene utana ndiki gitabo ntago muzagisoma mutazi ko ari wacyanditse kuko kiza nyina ngaye ntumwagisoma ngo ndatukana nade mwaso gari umuse arugura arugura igitabo cyanye sifite ibitabo byinshi singiri uzabandi kandi ngahera byinshi cyane byinshi cyane kabisa acyagira ikintu cyongeza kiri singiri namu cyongeza kiri muto nuko Amazon igiye gukora ibitabo ikora kasi ethnicity. When I was little, I didn't know the difference between Mutu and Mututsi. A long time later, when I was in the third year of primary school, can you come here to change us? Oh my God, that our fathers and the politics. My father was a without a doubt. I don't know. Para sana banya politik, banya politik uhura muri zoom. Muri ya uhita gahunda shaste, yana dini. Mina wumi mita banya politik. Mufungwa mashene, ahoko gira bakorera ishyaka ryabo bariteza imbere barizamure barishakira abayoboke bagira bate bagafungura YouTube ngo yekuza ngo yekuza naho ngo ngabantu ngo kuvuga ngo I'm going to go to the government. Ntahindura strategy, ntahindura tactique, ntahindura technique, saa kumi n'ebyiri za nimugoroba, akaba aribwo ajyaho imyaka ibiri, itatu, ine, itanu, itandatu. Même chose. Every year. Chaque jour. Akorera mu isi n'ijoro gusa akorera kuri YouTube channel imwe gusa ntahindura nibura ngo nkaza arimo kantu utundi dushyashya nibura abantu bahindura kuri politiki wenda ya YouTube abandi nabo ngo n'abanyapolitiki ngo bafite amashyaka ugategereza ikintu ishyaka rizakora ukakibura ugategereza abanyapolitiki ikintu bazakora ukakibura ukicara hasi ukavuga uti mana nibura ko nta politike abanyapolitike mbona reka turwanize wenda mu biyita abasirikare bari mu mashyamba ya Congo ngo abiyita ba FDLR n'ibiki ugategereza ko bazahindura byiringiro ugaheba ugategereza ukabyuka uyu munsi ukavuga uti ko byiringiro bamukuyeho wenda habonetse kantu k'agasore kafata ibintu ku mutwe waho kakabiterura kakabikomeza kakabiha imbaraga kakabiha ingufu ibintu by'igisirikare kakabiha ingufu wajya kumva byiringiro aracyahari byiringiro ibintu byose bisohoka by'amatangazo ukaba ari ibyiringiro byagakashirindi gatama 2030 ikikubitamo ari ibyiringiro iyo bayiha agasaza agakuka amenyo agapfa amaso agapfa amatwi ngagiye we igisirikare ngo igisirikare ngo ni igihariye ngo niba ari inzi ndi
ukumva giye kugabiriza presiyo ugagira gutya ngo ugagwa parangiza eho nya patike eho vikisikare eho federeri eho federeri eho Kumurongo muramuke banyarwanda kandi Imana yawe ibahe umugisha.